turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntiyajya hagera turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntiyajya hagera. Umunsi umwe w'umwaka w'ibihumbi bibiri na kane narize amarira ya mbere, nahumetse umwuka wo ku isi bwa mbere. Ubwo navukaga nari nje mu isi ntarimenyereye, mu cyaro cya kure. Mu buto nakuze nkunda kumva urubuga rw'imikino cyane, radiyo ziri gucuranga imiziki n'ibirari by'ubutegetsi. Naba nasuye nyogokora akanshira imigani nkayisubiramo abandi ejo ku ishuri nanabandikiye udukinamico. Abana twakoranye twari twarakoze agatsinda mu rusisiro, twavaga kwiga tugakina karere, tutaranagira irindwi tugakina sesa na saye ku mugoroba, twajya kuruhuka tukishyuza abaturutse mu tundi dusisiro y'agasima. Muri iyo myaka, vuga kari oya kugenda dufite ishema ryirata ku bandi bana twaguriye imyambaro mishya. Vuga kari oya guteka mu ducupa no kubumba utuntu twinshi mu cyondo. Vuga kari oya gukunda kureba mama ari guteka mu gikoni twota umuriro. Vuga kari oya kugurirwa imigati n'abashyitsi kubwo kumva tuzi icyongereza tubakunda kuruta kuba turi kumwe no mu rugo gusa. Vuga kari oya kujya kuroba amafi mu gishanga tuzi ngo ni ikiyaga. Vuga kari oya gutumiza abana icumi tungana mu migeri ndumwe nta bwoba nyuma yo gukora imodoka ziryoheye ijisho ry'icyo gihe no kugurutsa indege zishinze ku mikebyo. Vuga kari oya kwitoza kuvugura imyiza mama ku ishuri tukayinywa bundakuramutsa Mariya. Vuga kari oya kuba byibura inshuro imwe ku ishuri twarumvise iz'interuro ebyiri, tuzanywa byeri tubyereka ababyeyi na tuzarya amacunga baducunga barya imicanga. Vuga kari oya gukunda gukina mu mvura no kugenda mu mazi yaretse twakuyemo inkweto. Natahaga mu rugo ngasanga nibagiye inkweto twari twakozemo amazamu, bakamanisha kutajya kuragira umunsi ukurikiyeho ngahomba runonko. Umunsi umwe mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane nasimbutse umukingo, nagize imyaka icumi. Turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntiyajya hagera. Turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntiyajya hagera. Niyumvaga nka Isaac Newton w'ikiragano, numvaga ari njye munyarwanda wa mbere uzajya ku kwezi. Nari mfite inshuti twavangavangaga ibintu ngo turi kuvumbura, dukunda gusoma ibitabo byiganjemo amateka ya ba Galileo. Umwana utangiye kuba ingimbi ugirira amatsiko buri kantu. Ndi mu yisumbuye nkaba wa mwana ukunda kugira inshuti, nkumbuye ubuzima butavuna bw'icyo gihe twumva ko byose bizoroha. Nari nkiri umuteja utarera, sinari nzi isi yo hanze, ariko uko nakomezaga gukura buri munota nungukaga ikintu. Uko iminsi yashiraga menya ko guhanga kuri njye bitari karemano, byari kamerano. Gusa muri iyo myaka ako kantu gutumiza izindi karitsiye umupira w'amaguru umwana ubyibushye akajya mu izamu. Ako kantu kubika ibiceri mu kantu twabaje mu giti cyangwa kubibitsa umukuru akazabikoresha akatubwira ko tutishyuye ibyo kurya. Ako kantu kurebana ukabibyazamo kuba bagukunze. Ako kantu urukundo rwo mu cyiciro rusange rurangirana n'ishuri. Ako kantu kwanga kureba filimi iteye ubwoba nijoro ngo tutarara tubirota. Ako kantu guhisha inkweto za kanaka ngo tuze kuzimuha yataye umutwe duseke. Ako kantu guhimba izina umwarimu ukunda kwambara ishati imwe. Ako kantu gukoresha icupa nk'indangururamajwi tukaririmbira abandi tubabwira ko turi ibirangirire. Naretse intego yo kuba muganga, nari narakuze ababyeyi banyifuzaho, ariko inzozi zinyerekeza ku kwandika inkuru nk'izi. Icyari gitangaje ni inzozi nari mpuriyeho na mama ubwo nawe yari akiri muto. Icyari kibabaje byansabye kujya mfata amasaha menshi ndi njyenyine nandika, kandi mu busanzwe nkunda kuba ndi kumwe n'abandi duseka. Umunsi umwe mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane naforeshejeho mu muronko, nagize imyaka makumyabiri. Turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo
ni haja hajera Turi kubaba kuru Turi gusati rubusaza Dukore byose none Kukejo ni haja hajera Inkuru nari maze igendo tayarabazwe nari nigunze ntanameze neza mu buzima kukagoroba ka kibiri nk'ibyanjye bitangira gukunda ku ruhande rumwe nkumva nahita ngira 30 kubwo kunyoterwa no gukora byinshi ku rundi nkumva nasubira ku 15 ngo nzamuke neza sinzasubiremo amakosa nakoze umusoro maze kumenya byinshi ku buzima hora se kareka atari uko bigiye yizihiwe niwumva ko ndi mutoya tunawe ukaba wagira ngo ndi umuntu usanzwe sha mu bitekerezo ndutasogwa kuri wawe byatumye bityo ndebe imbere ari icyerekezo cyanjye gusa none imbaga miliyoni nyinshi maze kumva izina bucura bw'isi njye n'umutima twagiye inama twafashe umwanzuro wo gukora cyane kugira ngo tugere ku ntego twiyemeje turashimira abantu bose bagerageje kuduca intege no kudusubiza hasi kuko byatumye tugira ibitekerezo byagutse tunafata ingamba zizatuma tuba batsinzi kugira ngo batazaduseka uretse gato njye kubereka kuri rumwe mu mbuga mu myaka ibiriza ujya guhiga n'impeshyi abazibigega aciye nushaka ko dukorana igihangano nateguye fagitire nini iri mu madinari nzajya nishyuza uzabe witeguye nako kwanza ni uguhera uyu munsi mbivugiye niwumva ibyo ntavuze ngo nce mu ijambo reka mbanze ndangize uhe ariko nyiramaso yereko bikibindazirurira nta n'impamvu yisubiramo rugero yari ari kwambuka umuhanda muhize ari gusonga ubugari kuguha ikiganiro cyanjye bizaguhenda uzabwira abandi baze muvuga ubusa mutwike nibyo mwahisemo njye mbikorera guhindura isi burya azavura ntabazabura urukoko rata muri iyi myaka narabimenye uramfana ndabizi ariko urabireba ukijijisha nk'utabibonye kandi uba wabirebye ukabyirengagiza narabimenye ibivanganzo byabaye igihumbi bizagurwa n'ubifitiye inyota narabimenye urukundo rw'Imana nirwo runzengurutse ku isi n'ububabare naciyemo nibwo bungira umugabo narabimenye nahisemo gufatanya kwishimira ubuzima no gukora cyane kuko birakunda narabimenye ndi kwiyubaka mu buryo bw'umufuka n'umubiri icyarimwe narabimenye nzaba umusaza hari igihe batazaba bakenyita urubyiruko narabimenye nakwemera ngakora byose ku bw'umuryango wanjye nahisemo kuba buri munsi w'ubuzima nk'ari isabukuru y'amavuko ijambo ririmo imbaraga nawe ryandika ahantu ugiye urikoresha ni ejo hashize ni amateka ejo hazaza ni amayobera uyu munsi ni impano ngomba gukoramo byose nk'ari uwa nyuma ninya nta kintu uretse umuremyi wenyine kandi ntibinakimeze nk'uko byahoze ari nayo mpamvu nshimira umuremyi ahagejeje akora umunsi umwe mu mwaka w'2044 nzavuga imyasiro nzagira imyaka 40 Turi kubaba kuru Turi gusatira ubusaza Dukore byose none Kuko ejo ni haja hajera Turi kubaba kuru Turi gusatira ubusaza Dukore byose none Kuko ejo ni haja hajera Umugore mwiza nzashaka azaba yaranzaniye abana nishimira kuzitwa papa kuko akenshi bazajya bahora kuri televiziyo nzajya mbabwira inkuru z'uko iwacu kera bakubitaga utuntu tubaje mu biti tukikaraga babyumve nk'uko twumva ngo Ruganzu yohereje hene kwa Nyagakecuru irisha ry'amatovu abana disi bazaba batangiye kugira inzozi zo kuzaba batwaza ibi byogajiro nk'uko natwe byari bimeze mu myaka nk'iyabo mufasha mwiza yigisha umuhungu tuzabyara icyo bisaba ni uko bimera kwitwa igikomangoma umukobwa arerwa nk'umwamikazi ninjye mba ndi mu rugo mbasomera inkuru nzaba naranditse muri iyi myaka 20 igiye kuza nzaba nkiga ku buzima kuko buhora buhinduka nzaba ngihitamo ikaramu mbere y'andi mahitamo kuko ibyishimo bya mbere ari ukubona umuntu yishimye ku bwawe muri iyo myaka fata ikaramu wandike uzasoma Fatikaramu ndi kuzasoma inkuru zacu kuba zarazengurutse isi yose no gutumirwa mu maserukiramuco akomeye. Fatikaramu ndi kuzasoma aho uzaba yarariraha cyane akibagirwa imbere azaba akiri ingaragu cyangwa adafite agasambu. Fatikaramu ndi kuzasoma ibyo kwiyambazwa amapantaro nk'iyo tuzaba twarabivuyeho nyine twarabaye abagabo nk'uko tubona abayifite. Fatikaramu ndi kuzasoma kuzaba tugeze kuri umushinga wo kwandika Bibiliya Nyarwanda kuva mbere y'igihe cya Rurenge na Jeune kugeza mu mwaka tuzaba turimo icyo gihe tubifatanyije no kumenyekanisha umuco wacu mu mahanga yose
batikaramu handi kuzasoma kuzaba tukira abanyadushya kandi dora duhanga ikintu batari biteze ariko nitwibagirwe kuvugira ababaye tubivanga no kugerageza kuba abagabo beze babera abandi urugero ndetse yewe tutibagiye no gukora ibikorwa by'ubugwaneza no gufasha mu bushobozi tuzaba dufite batikaramu handi kuzasoma kuzabwira abana ibisekura kantu ku kandi mu byaranze amateka yo kuva kuri Ruyange akabyara Kinga ari mukuru wa Ndoba akabyara Gitandura kugeza kuri Mwuzuro n'ababari hagati batikaramu handi kuzasoma kujyana umuryango ku mazi mu gihe cy'ibiruhuko tukaruhuka mu mutwe tukagaruka dufite amahumbezi nzajya namirwa n'ibigo runaka inshuro nyinshi ngo ngire inama bifuza kuzaba nkanjye mbabwire n'ubwiza bw'intobo ntibuyibuza kurura kandi amajoro ahinduka mu kanya gato uramutse udakoze cyane ufite 15 wakwikanga ugize 50 ikibaye umuki cyita ghetto umunsi umwe mwaka wa kera cyane nzangana Rwamahe nzagira imyaka 80 Turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntiyajya hagera turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntiyajya hagera Nacyo dufite cyo guhindura niyo nzira ya muntu Nuriya mukambwe yigeze gukamba kamba Nacyo dufite cyo guhindura niyo nzira ya muntu Nuriya mukambwe yigeze gukamba kamba nzajya nibuka ubuzima nabayemo mvuge nticyakoze narabikoze nzanjye mvuga ntibyibura rimwe natumye undi muntu yishima bityo mwenyure mu bukambwe ariko nanone nshobora kuzaba ndi umusaza uganjwe n'ubukonje ese nzaba ndi umutsinzi cyangwa nzaba naratahiye ubusinzi igisubizo ingano y'amazi ndi kwari ku uyu munsi nizagena ingano y'umutsima nzavuga ejo igisubizo ingano y'amazi ndi kwari ku uyu munsi nizagena ingano y'umutsima nzavuga ejo muri iyo myaka icyo twategereza buzukuru n'abuzukuruza bazaba baza kudusura disi natwe batwite sogokuru icyo twategereza iterambere rizaba riri kudusiga numva ngo benshi mu kiremwa muntu bazaba ari kimwe cya kabiri cy'amarobo icyo twategereza dushobora kuzajya dukunda kwambara marinette akaba ari yadufasha kubona neza kuko imyaka izaba imaze kuba myinshi icyo twategereza n'ubu uri mu misozi yakuri ibaye ikibaho nta kabuza uzaba ugendera ku kabando icyo twategereza ibitabo tuzaba twaranditse byo bizaba bipakiye mu masomero atandukanye hirya no hino ku isi bifasha benshi icyo twategereza tuzaba tutagikunda impinduka ndetse n'indimi z'abana b'icyo gihe tutazirukira icyo twategereza tuzaba tutagikunda ibintu biri ahantu hari abantu benshi nko mu mijyi ahubwo twikundira ibintu kamere n'ahantu hatuje cyane icyo twategereza bazaba batwite inararibonye ntacyo tutabonye twararetse kwiruka ku by'isi yewe dusigaye twisurira turimo duteme ibiti by'imbuto tuzaba twarateye mu byaro bigari icyo twategereza igihe kinini tuzajya tukimara turyamye tuganiriza abato bazajya baba badusuye ubuzima twabayemo n'imiterere y'isi twabayemo turi kuba bakuru turi gusatira ubusaza dukore byose none kuko ejo ntihajya hagera ntacyo dufite cyo guhindura niyo nzira ya muntu nuriya mukambwe ubona yigeze gukamba kamba isomo nabayeho ne mu gihe nari ndimo njye nasanze kutibagirwa hahise ari kukirinda kwicuza kuko hatagaruka ari ryo banga ugategura imigambi ariko ntuhangayikira hazaza cyane kuko utamenye ibihahishe ijambo rimpa imbaraga nawe ryandika ahantu ugira ikoresha ni ejo hashize ni amateka ejo hazaza ni amayobera uyu munsi ni impano ngomba kukoramo byose nk'ari uwa nyuma ntinya nta muntu uretse umuremyi wenyine nzaritwara kugeza nshaje nzaguruka mu kirere mve kuri iyi si igihe nikigera abeza twabanye tuzongere guhura twizihiwe bizahoraho mu gihugu cya kure umunsi umwe mwaka 2004
narize amarira ya mbere nahumetse umwuka wo kwisi bwa mbere umunsi umwe mu mwaka 2004 umunsi umwe mu mwaka 2004